Aba n'abaturage bo mu karere ka Rusizi mu murenge wa Mururu mu isoko rizwi nk'iryo mu Karangiro bavuga ko babangamiwe n'imisoro basoreshwa aho imisoro basoreshwa ari myinshi kurusha ibicuruzwa bacuruza aho basaba ubuyobozi ko bwabafashe bakaba bwabagabanyiriza imisoro dusaba imisoro tugatanga 2008 bya buri kwezi na 605 bya buri mwaka kandi hano ntacyo turi gucuruza nta n'isoko rihari niba dutanga iyo tiri namba nako turi kubara ku mafaranga turashaka imisoro bya buri kwezi 2008 bayidukureho tudadusora buri mwaka 605 kuko iri nta soko riri hano kuretse n'irigaruka no muzashyirwa bashyireho ayo masoro ya 2008 bya buri kwezi kuko kamembe niho wenda barishyiraho kubera ko hano uri kuri kwimana nta ubonye amadeni dufite bakaduteza cyamunara tubona twishyura isoko ryuzuye intoryi ziruma ibicuruzwa byacu byose biruma ni ukuri batubabura akadukura 2008 bya buri kwezi tukagumana wenda 605 bya buri mwaka baba badukoreye neza cyane kuko na mbere hose twatangaga 605 batadushyira iyo misoro basi mudagapfa ku rwanda rwatuka kwa umwaka urageze katujye kwishyura basabye 605 ariko batatubwiye ngo dushyire 2008 kuko n'amafaranga turi kubona dusora buri gihe ariko turasora umwaka tugasora ariko ntitubone inyama duhahira tukarangura tukarora tugurira isoro ya leta byose ndetse bikadufasha twe badusaba imisoro ya leta kandi isoko ridakora kunyagugaruka ngaha tukabona ukuntu twajya tubona imisoro ya leta tukabona nyine ni imbogamizi nyine ni uko badusaba imisoro ya leta nyine ni uko umuntu usaba imisoro ya leta kandi twebwe nta naho twanayakura ariko bakadusaba imisoro ya leta kandi bakakutwara isoko ngaha kandi tubikeneye amadeni menshi muri Rwanda Revenue imisoro ya buri mwaka turayishyura ariko ya buri kwezi yaratunaniye urebye amadeni dufite muri Rwanda Revenue kubera iki urabona mfite igitara kiriho amatungo niba amatungo uri buri munsi icuruza bitanu nkishyura nakwishyura bitatu abana bakarya gutya iyo misoro yaratunaniye ahubwo mutumva abana dufunze dufite amadeni menshi muri Rwanda Revenue ariko ya buri kwezi niyo yatunaniye nta soko nta batugurira mu gihe abaturage bavuga ko imisoro basoreshwa ari bimwe mu bikoma mu nkokora imicururize yabo ibi byagarutsweho n'umukuru w'igihugu ubwo yakiraga indahiro ya perezida wa sena aho avuga ko gukomeza imisoro atari byo biguhereza imisoro myinshi hari ibibazo bitandukanye bambwira bijyanye n'imisoro buri misoro ifite ukwidindiza ishoramari cyangwa se kubikorera sinzi impamvu ibyo bitasuzumwa nabyo bikareba ko abantu bakareba imisoro impamvu yayo cyangwa nicyo tuyikeneraho ibyo ntabwo ari ikibazo na busa birumvikana ngira ngo birumvikana niyo mpamvu n'abantu batanga imisoro uko bameze kose sinibara ko icyo kibazo ubundi tugifite cy'imyumvire ahubwo mu buryo bw'inyoroshya kugira ngo n'imisoro ntigabanuka ahubwo rimwe na rimwe yaba byize neza iriyongera ntabwo bivuze ko kuremereza imisoro ari byo biguha imisoro myinshi Ngendi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu karere ka Rusizi Ni Dawidi wagarutse mu gihugu aya ni amagambo asingiza Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame avugwa n'abagore bo mu isoko rya Mbugangari mu karere ka Rubavu mu murenge wa Gisenyi aho mu mezi make ashize hari abadamu bariraga basaba Perezida wa Repubulika kubarenganura ku mpamvu z'uko bavugaga ko bamburwaga isoko yabahaye ni nyuma y'uko batangarije BTN TV yuko iri soko Perezida wa Repubulika yari yarabahaye mu mwaka wa 2002 ubwo yazaga kwiyamamaza muri aka gace nyuma ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buraribaka ari nako bwabimuriraga mu isoko rya Karukogo mu birometero bitatu uvuye mu mujyi wa Gisenyi aho iri soko rya Mbugangari riherereye soko twararibonye turashima cyane Perezida wa Repubulika ni umubyeyi rwose ingobyi yamuhetsiraga horaho ahubwo byaba byiza umutubwire natwe akazaza hano Mbugangari tukamuheka turashima Imana tugashima na Perezida wa Repubulika wacu ntacyo atakoze natwe turi kumushima cyane uko tumusengera tuvuga ngo Imana yarakoze kuko yagaruye Dawidi mu gihugu kuko yatabaho natwe ahari sinamenye uko nabivuga ariko
turi kumushima cyane kuko isoko yongeye kurigarura akaba riri hano iwacu mu mbugangari Imana imuhe umugisha ryarahashitse rigaruka mbugangari turishima turaserebura tubyina insinzi dushimira na Paul Kagame ibyo yatugejejeho byiza cyane aduha Imana turayakira ahubwo mwebwe mwaramudushimiye Imana ibahe umugisha rero natwe mugende mutubwirire wa mugabo mwiza dukunda twikundira Paul Kagame ati Imana waduhaye yarashitse Imana izamuha umugisha kandi azongera agaruka birindutse ibirenge nawe twongera tumushimire turi muhagazeho hahandi kuri ryabuye ry'urusyo mu marira menshi aba babyeyi batakaga bavugaga ko aho iri soko ryimurirwaga nta baguzi bahabonekaga bibaza uburyo imiryango yabo izabaho bikabayobera bemeza ko amarira yabo yumviswe isoko bari barahawe n'umukuru w'igihugu barigaruriwe nigeze mbabwira ko abana bacu babaye imbobo batiga ariko abana bacu bariga nta kibazo gihari ndore urugero wanamubonye nguye urabona kose ni smart iri soko rya mbugangari rirema kenshi n'ibiribwa bituruka hirya no hino mu gihugu akaba ari naho bihagurukira bijyanwa mu masoko atandukanye yo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo pa Trike Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Munde telefone sinzi ukuntu navuga. Telefone yagize abantu imbata. Yagize abantu imbata niyo no mu burire itari ruhande rwa bumva utameze neza. Muri iki gihe isi yihuta mu ikoranabuhanga aho usanga buri muturage wese atunze telefone ngendanwa ndetse n'abazikoresha bagatangaza ko bisanga barabaswe nazo ngo aho batamara umwanya na muto batazikoresha nk'uko bivuga telefone yanjye nyikoresha kenshi bishoboka ku buryo no mu masaha ya nijoro ushobora kugera mu masaha 8 ndi kuyikoresha ariko iyi gihe nabuze nyine connect yo kuba nayikoresha haba igihe hashizemo umuriro cyangwa se hari n'igihe biba ngombwa ko igihe mbasha kubonekera nabona aho ngura amayinite cyangwa se mbaye nafite nuza muri telefone mba numva muri njyewe bimbabaje cyane kubera ko abantu benshi banjye baba kuri telefone ndetse n'imbuga nkoresha muri njyewe nyine hari byinshi nshobora no kureka kugira ngo nkunde mbashe kuyicaginga cyangwa se mbona aho nkuru umuriro kumara byibura iminota iri hejuru ya 14 ntago nshobora kuyimara narayirebamo akenshi nkunda kuyikoresha cyane nkaba nageza na saa 9 z'ijoro cyangwa saa 10 nyifite urumva ngiye mpera mu gitondo nyifite kandi ngeza njya mu buriri nkifite boni saa 5 cyangwa saa 6 ubwo icyo gihe urumva yashizemo umuriro mpita njya kuyicaginga ni ikibazo yego ko mana yanjye sha ni ikibazo cyane cyo kuba nta bantu afite telefone munde telefone sinzi ukuntu navuga telefone yagize abantu imbata niyo uri no mu burire itari ruhande rwa bumva utameze neza niyo ishobora kuba icaje inzu ushobora kujya mu munara guhamagaye wowe yikanze bitewe n'ukuntu nyine ibaradukoroneje mu mutwe yaradukoroneje Dr. Jean Damascene Iyamuremye ni umuyobozi ushinzwe agashami gashinzwe ubuzima bwo mu mutwe mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kuri ingingo avuga ko ibi bishobora kuba intandaro gutera ibibazo ku burwayi bwo mu mutwe nk'uko ubizi telefone isigaye ari igikoresho cya buri munsi ku bantu benshi ku buryo umuntu agerageje 80 hafi 90% ku ijana by'abantu b'abanyarwanda barafite telefone ariko birimo biragaragara ko gukoresha telefone umuntu akayikoresha nabi bishobora kumuzanira ingaruka ndetse n'ingaruka z'uburwayi bwo mu mutwe ubwoba bwo kutagira telefone ni umuntu ufite telefone akahora afite impungenge yuko yabura connection yabura telefone ye yagira ikibazo ubundi nawe akagira ikibazo connection ikabura ibyo rero bigatuma umuntu agira umuhangayiko wa buri munsi ndetse akagira n'ibimenyetso bimeze nk'ibya depression cyane cyane iyo abuze connection telefone ibuze batiri ndetse hagize n'ikindi kintu gituma iyo telefone ayikoresha akagira ibimenyetso cyangwa se imyifatire idasanzwe imeze nk'iy'umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe iyo niyo wenda nomophobia icyo wenda twakongera tuvuga nuko iyo ndwara cyangwa se icyo kibazo
twagereranya nko kuba imbata ya telefone mu byukuri kibasiye cyane cyane urubyiruko muri rusange ari nacyo tutabura kuvuga ko abantu bakomeje mu gukoresha nabi telefone byatuma bagira ibibazo byinshi n'ibibazo bishamikiye ku bibazo byo mu mutwe ariko biterwa no kuyikoresha nabi abantu bakayikoresha kenshi bakanayikoresha n'igihe kitari ngombwa tuvuge nk'abana bamwe na bamwe bagira telefone hari abataryama bakarara bari kuri telefone cyane cyane zimwe twita smartphone Mu bushakashatsi bwakozwe n'umudokotere w'umwongereza bwagaragaje ko ari bumwe mu burwayi bwo mu mutwi bwo kubaho ufite ubwoba budafite aho bushingiye uko kubaho udafite telefone bwiswe nomophobia cyangwa no mobile phobia nk'uko byagaragajwe ko ari ikibazo buri wese yakwisangamo mu gihe ukoresha telefone ku kigero cyo hejuru atagabanyije uburyo ayikoreshamo mu kwirinda ibyo bibazo Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali